Ahangaha ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro, aha ni mu murenge wa Gahanga, aho abafundi bubakaga. Aha hari ishuri rirererwamo abana, aho umushoferi umwe yarakuye abana muri iri shuri, agisohoka mu kigo nibwo yaje kugonga ibuni y'aba bafundi bubakaga, aza guhita yibasirwa n'aba bafundi. Akimara kugonga iyo jerekani bamenagura imodoka, ndetse biza kurangira hari n'abakomerekeye muri iyi modoka, ubwo harimo aba banyeshuri bari bicayemo imbere. Ibi byose rero reka nyine mbikugezaho wumve ko byibuze hari n'ikindi cyihishe inyuma y'ibi ngibi aba bafundi bakoreye uyu mushoferi ndetse n'imodoka yari atwaye, kugeza ubwo hari n'abanyeshuri babikomerekeyemo. Ibi ngibi wari usanzwe ubizi, ibana nanjye byose nyine mbikugezaho. Ubwo reka mbwire na wa wundi ubu ukigera kuri uyu muyoboro wa YouTube channel aribwo bwa mbere akaba turakora subscribe, reka musabe abikore kubera ko niyo nkunga aba duhaye, kandi YouTube channel ni yayindi ni Subiza TV. Reka nizere ko mwese mumeze neza, abatameze neza pole sana, ariko kandi mwizere Imana ko ishoboye byose ku buzima bwanyu, n'ibyo ngibyo ntiyabinanirwa. Rero kanizere ko tugiye kubana muri iyi nkuru mugenda munama n'ibitekerezo byanyu, kugira ngo tugende turushaho kumenya ibintu byose uko biba byagiye bishyigikirwa namwe, ndetse tukagenda turushaho kugenda tumenya igihe turajya tubahera amakuru meza nk'aya ngaya, ndetse tukagenda tumenya ibyo dukwiye kongera mu makuru nk'aya, yewe n'ibyo dukwiye kugabanya mu makuru nk'aya. Aba rero bivugwa ko ari abafundi bakoreye urugomo iyi modoka yari itwaye abanyeshuri aha muri Kicukiro. Ubwo birumvikana ko bari mu mujyi wa Kigali muri uyu murenge, nk'uko nagiye nkubwira. Ubwo reka byose nyine mbikubwira ijambo kurindi, reka ncunguze uburyo umwete, kuko iminota yo murabizi ko aba ari mike. Abafundi rero biraye ku modoka yari yicyuye abanyeshuri, aho bayimenaguye ibirahure ikangirika, ku buryo abantu benshi bahise bavuga bati aba bantu cyangwa se bari abafundi bari banyweye urumogi, ntago ari gusa. Hari ukuntu bamwe baba bakunda kuvuga ngo ntago umufundi yajya kugikwa atasomye mitsingi cyangwa se ikindi kintu gisimbura mitsingi. Gusa kandi twagiye tubona ko hanakomerekeyemo abandi banyeshuri bagera kuri 3. Murumva ko bya bintu biri seriye. Aba batipe bakoze ibi ngibi ugira ngo banateguye, cyangwa se ugira ngo babigambiriye. Ibi ni ibyabereye rero, cyangwa se nakubwira ko ibi byabaye mu masaha ya saa 11 z'umugoroba mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga, ubwo aba banyeshuri biga kuri iki kigo giherereye hafi neza y'ahangaha ibi ngibi byabereye. Ubwo umushoferi yamaze cyangwa se uyu mushoferi yasohokaga mu kigo. Ubwo murabizi ko akantu ko kwibeshya ku bashoferi cyangwa se impanuka zibaho, nibwo yamaze kugonga rero ijerekani y'aba bafundi bubakaga hariya hafi. Uyu mushoferi rero akimara kugonga ijerekani, ntumbaze ngo yari irimo amazi cyangwa ntiyari irimo amazi, niyo makuru ntaramenya, ariko ni ijerekani y'aba bafundi bigaragara cyo. Ubwo navuga ko ariyo ntandaro y'aya makimbirane yose yaje kugongwa n'uyu mushoferi wari utwaye aba banyeshuri. Ibi ngibi rero akaba ari byo byaje gutuma bamwe muri aba ngaba navuga ko ari abafundi banatabwa muri yombi. Abo bafundi rero ni umujinya mwinshi wamaje kubafata, cyangwa se bakimera kubona ibyo shoferi abakoreye. Wenda shoferi birashoboka ko yashatse gukomeza ngo yigendere, bize gutuma rero aba bafundi babirakariramo cyane, nabwo bahise badukira iyo modoka batangira kuyimena ibirahure, ku buryo abantu benshi babibonye bakanagira n'ubwoba. Bamenye ibirahure batitaye ko imbere hicayemo n'abana b'abanyeshuri, kugeza ubwo harimo n'abagera kuri 3 bakomerekeye muri rwa rugomo rwakozwe n'aba bafundi. Ibi bintu se buriya muri kubona ari byo mwe mu nteze amatwi? Ari umushoferi waje akagonga ibuni y'aba ngaba, ubwo ni kuvuga abafundi, ndetse n'abafundi bahise badukira imodoka. Wasanga bari bafite za kinubi, ntawamenya. Imodoka turaburize bakazigira uburere. Urumva ari nde, cyangwa se ni bande bari mu makosa hagati y'izi mpande zombi? Mujye muri komenti mugire icyo mubivugaho, turebe abari bari mu makosa koko. Ariko
n'urucabana ngo ababurana ari babiri, umwe aba yigiza nkana. Ariko kandi umuyobozi w'akagari ka Ntunga ahangaha gaherereye muri uyu murenge urugomo rwabereyemo, uyu akaba ari Madamu Vestine Umutoni. Uyu nawe yemeza amakuru y'iriya mpanuka, aho yagiye anaboneraho gusaba bamwe mu baturage kwirinda ibikorwa nka biriya byakozwe n'abariya bafundi. Ubwo ni ibikorwa by'urugomo birumvikana, sinzi impamvu nabivuze ngo by'urumogi, wasanga bari banagacomye ntawamenya. Gusa ibi ngibi bigaragaza ko nta muntu rero ukwiye kwihanira cyangwa se ngo yumve ko ibyabaye adakwiye kubishyikiriza inzego z'ubuyobozi, we ubwe akwiye kugenda abyinyuramo cyangwa se yikemurira icyo kibazo kiba kivutse. Uyu Vestine Umutoni rero nk'uko nagiye nkubwira ko ari umuyobozi w'aka kagari ka Ntunga, yakomeje agira inama bamwe mu baturage bakomeza gukora ibikorwa nk'ibi ngibi by'urugomo uko bidakwiye kubarangwaho habe na gatoya. Ubwo urumva ko rero nkurikije ibyo uyu muyobozi cyangwa se uyu Madamu Vestine, nkurikije ibyo yagiye atangaza, bigaragaza ko byibuze ushobora gusanga ahanini uyu mushoferi nawe hari ibyo ashobora kuba yagizemo uruhare, bikaza kongera cyangwa se gutera umujinya aba bafundi. Kugeza ubu ngubu rero amakuru akomeza avuga ko hari bamwe mu bakoze ibi ngibi cyangwa se bamwe mu bakoze biriya bikorwa bahise batabwa muri yombi. Ubwo ni bamwe muri bariya bafundi, kuko ni igikorwa kitakozwe n'umuntu umwe. Bakaba rero bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kicukiro, mu gihe hari no kugenda hashakishwa n'abandi babigizemo uruhare kugira ngo nabo babiryozwe. Ubwo icyo mugomba kumenya ni kimwe, ahangaha muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, usibye no kuba byabereye mu mujyi wa Kigali n'ahandi mu ntara, ntabwo kwihanira byemewe. Niba umuntu yagukoshereje nyine ukabona ko urengana, jya mu mategeko akurenganure, ibindi tubiharire itegeko ari ryo rihana uwo muntu ibyo akekwaho cyangwa se ibyo uraba wagiye kumurega bimufashe cyangwa bikamuhama, abihanirwa n'itegeko, kuko amategeko yo nta gihugu na kimwe utayasangamo. Nguko rero nakubwiye ko ahangaha ari mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro, nk'uko nagiye mbikubwira. Ahangaha bigaragara ko ubwo uyu nguyu ashobora kuba yahohoterwa, ni kuvuga umushoferi, kuko ahanini niba abanyeshuri koko hari abangaba nk'uko byagiye bivuga ku mpande zombi bakomerekejwe n'aba bafundi, ni ikibazo gikomeye cyane. Ngaho nguko ubwo reka tubihari inzego z'ubuyobozi, ubwo namwe bamuneze amatwi, nizere ko muba mukuyemo amasomo akomeye yo gutuma namwe ubwanyu mutagira abo muhutaza cyangwa se ngo mugere abo mushyamirana nabo. Nanjye reka nshimire mwe mwaneze amatwi, babwire ngo Imana ibamugisha. Dusubire mu makuru yacu ari imbere, cyane yo iracyari yayindi nisubiza TV. Nanjye ndabakunda cyane kandi nkabishimira. Ciao ciao.